kananye n'ifi Nambarika izina rya Yesu. Wa mugabo we wahora. Niko mugabo. Wa mugabo we wahora. Icyo kibazo. Wa mugabo we wahora. Icyo kibazo. Wahora. Wahora wahora. Icyo kibazo ufite cyo kujya kwitwika ngo. Ubu agahinda nari mfite nawe ni kuvuga rimwe rw'umuntu aturi. Ibyo ubona mu isi yose ibyo wakwiye kubaho nawe. Najya ahantu bakanyamaganira kanyirukanira ku muryango ndakora ntibyemere abisi banajya bananzemo igitabo. Amana bikuko nacumuye iki cyatuma abandi bose babona umugisha ari kugenga mu ndagira ngo ndavuze bakumva amateye sese nagira ngo ndakoze simenya haciye agaca mu myanya ariko nyamara isi ntabwo nshaka nziyakure nzanywa ikinini nzimanike nambara imyenda ikancikiraho ipantaro narinzi ngo ndafite dore bene ntabwo uko bayigize ese wa mana w'ipantaro wayiguwe wowe wagira ahantu yijyana umurengezi umutabazi bandi bafite amatelefone ya iPhone ariko ngendera telefone nkore puberi narinzi ngo nje kurebamo umugati nayo nyisanzemo ibiriti gusa so nitwike miremo hano amana wese umunyarwanda sinzi nimba uri umutabazi ariko ndakwinginze ndengerwa umunsi wa none birababaje mwami njye guhira amahoro nta kintu bintwaye teye agahinda ati uko muraza akagira nari mfite amamodoka arashya ariko nagiraga imyenda none sigaranye agakote kamwe konyine akoze ubu nk'ibi ni igikoko kuko mana ibi bintu ni ibigikoko aho umuntu azabigira ate koko ese ni abantu baturogesheje naho ibigikoko aka gahinda umuntu azakomeza ndakora buri munsi nkakora amanywa na nijoro ariko nta kintu ngeraho ubu se ngubu koko umuntu azagira ate ese njya mbona n'abiyahura ariko se kwiyahura bwo oya njye ntabwo najyayo oya we ese ubu nkora amanywa na nijoro inkweto dore zaracitse zarahengamye iki byose byararaye ukomona koko ese ubu bizagenda gute koko abana bose baragiye umugore yarahantaye kubera ubukene kandi tugikize yagumaga mu rugo none amafaranga arashize aragiye imodoka zanjye zirahiye inzu yanjye iragiye ariko zibugogo imana ngo ahubwo se niba uri imana koko wazanyiriye neza koko kankomeze uru rugendo ndebe gakomeze najye nahura n'umugiraneza mu ishyamba nahura n'umugiraneza muri iri shyamba yesu we kubera inzara
igihe giti intambara igashira igihe gitubura noneho nkarambika umutwe wanjye muri rwa rubavu rwa Yesu. ubundi maze kubona kabisi batanshaka, ubundi birabatindiye kubavira kuri iyi si. ibibazo byanjye ntawe ubimenya, ntawe ubwamutura akababaro kanjye, ariko nta kintu cyugahinduraho. finali nta yindi ni ukwiyahura. Mana we, ubuzima buragoye, ubuzima ni hatari, sinishoye, sinumuha waduhaye. none kubaho nta kintu bikimariye. napfuye kera, mama wambyaye yarandetse, data wambyaye yarandaye. Mana, nanjye ntiyahura, reka nanjye nipfire. intambara igashira mu izina rya Yesu. wa mugabo we wahora, niko mugabo, wa mugabo we wahora, icyo kibazo ufite, wa mugabo we wahora, icyo kibazo ufite, wahora, icyo kibazo ufite cyo kujya kwitwika ngo ubu agahinda nari mfite nawe ni ko uvuga ni mwebwe umuntu atura imibabaro, umuntu atura agahinda kose yari afite n'umujinya. umuntu ungira impuhwe kuruta data wabyaye, ungira impuhwe kuruta mama wabyaye, wese ugahitamo ungira impuhwe kuruta kwitwika ugahitamo kwitwika. abantu bisi turabakorera ariko nta kintu bajya bakora, abantu bisi tubereka agaciro kanyu ariko ntabwo bajya bakabona. abantu bisi tubatabara mu bikomeye ariko bakatwitura agahinda. njye nari mfite imitungo irayoyoka, umugore n'abana baransiga, nta hantu na hamwe nabariza, ariko ntabwo nigeze ngeraho kwitwika, ibintu biragayitse wari ukoze, ibintu byo kwitwika biragayitse. wa mugabo we, ntabwo umuntu agera gufata icyemezo nk'iki. ibintu byo kwitwika, kuko hari izindi gahunda yari afite. kwitwika biragayitse we. ukumva n'ukuntu aririnze, ukumva n'ukuntu arakoze, ukumva n'ukuntu afashije ababyeyi, biragayitse we. ariko imitungo bahindukira zose baragenda, ukumva n'ukuntu arwanya urugamba, ndatakamba, narasenze amazi arakomeza. basi dukomeze urugendo, ariko kwitwika wapi, kwitwika. wa mugabo we wandeka, haguruka wandeka agahanga hariho hageze. oya narwanye na Bibiliya ariko nta kintu yafashije. nagize Imana ariko se wa mugabo we ndashonje, ntinya ntabwo nabasha kugenda. ese ko mbona nawe uri umufupa, ko mbona nawe uri umupfupfu ya zamani. ntabwo njye nagezeho kwitwika